Nshuti mwene data, nongeye kugusuhuza mu izina rya Yesu, Imana iguhe umugisha. Turacyari muri cya gitabo cy'Abaheburayo, aho tugeze ku gice cya 4. Njyewe ndi Musoni Flavien, nkaba nifuza yuko twigana iki gice. Nk'uko nabibabwiye, iki gitabo cy'Abaheburayo kirimo ubuturo bwera, inyigisho yerekana uko umunyabyaha akwiye kwihana. Iki gice gihuriramo inyigisho y'amateka y'ibigendanye n'uko Abisirayeli bitwaye imbere y'Imana no kutumvira kwabo, ndetse iki gitabo cyerekana akamaro ka Kristo, icyo arimo kudukorera, ariko kikanatwereka ubuhanuzi bw'aho isi igeze yanga umuburo ukomoka ku Mana n'uburyo iby'Imana birwanywa. Iki gitabo rero ni igitabo kidasanzwe. Uyu munsi turi ku gice cya 4. Reka dusenge. Uwiteka Mana nziza, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Nongeye kugushimira ko wabanye natwe ukaturinda, kandi waraturinze, witeguye no kuzakomeza kubikora, kandi turakwinginze ngo uturindire mu ijambo ryawe mu gihe nk'iki ngiki, kugira ngo ritubere umutsima udutunga, uduhe imbaraga. Ngaho rero mu gihe tugiye kwiga, Mwuka wera atuyobore, adukure mu ntege nke, twinjize mu mbaraga, tubashe gusobanukirwa n'ibyawe, kandi uduhe kumbura ikiganza cyacu kugira ngo twakire amasezerano yawe aturuka muri ibi byanditswe byera, kugira ngo tuyashyire no mu bikorwa kubwo gufashwa nawe. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Nshuti mwene data, nk'uko nabikubwiye, igice cya 4 cy'Abaheburayo, Pawulo yagitangiye avuga uburuhukiro Imana yageneye abayizera. Dusome Abaheburayo igice cya 1 umurongo wa 1. Nuko rero ubwo isezerano ryo kwinjira mu buruhukiro bwayo rikiriho, dutinye kugira ngo ahari hatagira uwo muri mwe wasa nk'aho atarishyikira. Umurongo wa 2. Kuko natwe twabwiye ubutumwa bwiza nk'aba bandi, nyamara ijambo bumvise ntiryabagiriye umumaro, kuko abaryumvise bataryakiranye umutima wizera. Naho twebwe ubwo twizeye twinjira muri ubwo buruhukiro, ubwo yavuze iti, narahiranye umujinya wanjye nti ntibazinjira mu buruhukiro bwanjye. Ari bwo Imana yaruhutse irangije imirimo yayo imaze kurema isi. Kuko hariho aho yavuze iby'umunsi wa 7 iti, Imana yaruhutse imirimo yayo yose ku munsi wa 7, kandi nanone ngo ntibazinjira mu buruhukiro bwanjye. Nuko rero ubwo bisigariye bamwe kubwinjiramo, ba bandi ba kera bumvise ubutumwa bwiza bakaba barabujijwe kwinjiramo no kutumvira, Imana yongera gutoranya umunsi, ari w'uyu munsi ivugira mu kanwa ka Dawidi, nubwo hashize igihe kirekire cyane. Ya magambo yamaze kuvugwa haruguru ngo, uyu munsi nimwumva ijwi ryayo ntimwinangire imitima. Iyo Yosuwa abaruhura, Imana ntiyajyaga kuvuga hanyuma iby'undi munsi. Umurongo wa 9. Nuko rero kubw'ibyo haracyariho uburuhukiro bw'isabato bubikiwe abantu b'Imana, kuko uwinjiye mu buruhukiro bwayo nawe aba aruhutse imirimo ye nk'uko Imana yaruhutse iyayo. Nuko tugira umwete wo kwinjira muri ubwo buruhukiro, kugira ngo hatagira umuntu ugwa akurikije icyitegererezo cya ba bandi cyo kutumvira. Kuko ijambo ry'Imana ari rizima, rifite imbaraga, kandi rikagira ubugi buruta ubw'inkota zose, rigahinguranya ndetse kugeza ubwo rigabanya ubugingo n'umwuka, rikagabanya ingingo n'umusokoro, kandi rikabangukira kugenzura ibyo umutima wibwira ukagambirira. Nta cyaremwe kitagaragara imbere yayo, ahubwo byose bitwikuruwe nk'ibyambaye ubusa mu maso y'izatubaza ibyo twakoze. Kristo ni umutambyi mukuru uruta abatambyi bakuru bo mu isezerano rya kera. Nuko ubwo dufite umutambyi mukuru ukomeye wagiye mu ijuru, ari we Yesu Kristo umwana w'Imana, dukomeze ibyo twizera tukabyatura, kuko tudafite umutambyi mukuru utabasha kubabarana natwe mu ntege nke zacu, ahubwo yageragejwe uburyo bwose nkatwe, keretse yuko atigeze akora icyaha. Nuko rero twegere intebe y'ubuntu tudatinya, kugira ngo tubabarirwe, tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye. Urebye inshamake y'iki gice, biratangaje. Pawulo yatangiye yerekana isezerano ry'uburuhukiro ko rigihari. Mu magambo make, mu gihe cya Isirayeli hari isezerano bari babwiye ryo kuruhuka, ariko biranga. Mu gihe cya Yesu hari uburuhukiro abantu bakanguriwe, ntibabwitaho. Pawulo arangije ati, isezerano ry'uburuhukiro riracyahari. Kandi aya magambo mbibutsa ko yayavuze mbere gato y'uko Yerusalemu irimbuka. Icya kabiri, Pawulo yavuze abwira Abayuda yuko ibyo bumvise bimeze nk'ibyo Abisirayeli bari barumvise mu butayu.
ariko biratangaje, amagambo Abisirayeli Imana yababwiye mu butayu ni nayo Imana yabwiye abantu mu gihe cya Yesu, niyo Yesu yasubiyemo. Kandi biratangaje ko n'uyu munsi wa none natwe ariyo twumvise. Kubw'ibyo rero, kubwo kwizera, Pawulo yavuze ko twinjira mu buruhukiro nk'ubwo Imana yinjiyemo imaze kurema. Imana imaze kurema yinjiye mu buruhukiro dusoma mu Itangiriro igice cya 2:2. Umunsi wa karindwi Imana yaruhutsemo ibintu byose, ndetse uwo munsi muri Bibiliya mu gihe Abisirayeli bavaga mu Egiputa wiswe isabato. Kubw'ibyo rero nta muntu ukwiye kwitiranya umunsi wa karindwi ngo awutandukanye n'isabato, kuko mu Itangiriro 2:2 wiswe umunsi wa karindwi, mu Kuva witwa isabato, kuko rwari ururimi rw'Igiheburayo bivuga umunsi wo kuruhuka cyangwa ikiruhuko. Kutumvira kwatumye abantu batinjira mu buruhukiro bw'Imana, kandi barumvise ubutumwa bwiza. Biratangaje, ubutumwa bwiza Abisirayeli nabo barabwakiriye, barabubwiwe, kuko batambaga ibitambo bishushanya Yesu Kristo. Kubw'ibyo rero kutumvira ibyo bitambo kwari ukutumvira ubutumwa bwiza. Mu gihe cya Yesu, ubutumwa Yesu yabwirizaga abantu ntibigeze babwitaho, bakomeje ibitambo byabo na gahunda zabo. Kandi mu gihe Pawulo yavugaga ibi bintu, n'ubundi bari bakirimo gutamba, abatambyi bakiriho na gahunda zikomeje, ariko bigaragaza yuko kutumvira ubutumwa bwiza, ubutambyi nta kintu buba bukimaze. Kubw'ibyo rero kwinjira mu buruhukiro bikomoka mu kumvira ibyo ubutumwa bwiza bubwira umuntu. Imana yongeye gutora undi munsi, nyamara uyu munsi abanyamadini bahita batekereza bagaca akarongo. Bibiliya yahise ivuga yuko uwo munsi ari uyu nguyu, umunsi Imana ikivugira muri Dawidi. Nababwiye yuko Dawidi muri Zaburi ya 95 Dawidi yanditse ibintu byinshi, ariko muri icyo gice yanditsemo uburuhukiro Imana yageneye abayikunda. Kubw'ibyo rero ntabwo Imana yari ivuze nyuma yaho Imana yongeye gutora undi munsi, ntibivuze ko Imana yatoye Dimanche, oya, ahubwo Imana yahisemo yuko abantu uyu munsi nibumva ijwi ryayo bagomba kwirinda kwinangira umutima, kugira ngo batagwa mu kibazo nk'icy'Abisirayeli baguyemo. Kubw'ibyo Pawulo yongeye kugarura ikintu kidasanzwe, aho Bibiliya ivuga ngo kuruhurwa na Yosuwa byaranze. Ndagira ngo mbabwire ngo muri iki cyigisho turi butinde cyane ku buruhukiro Yosuwa yari yarageneye Abisirayeli, niba baranabubonye. Ubwo buruhukiro rero turaza kubwinjiramo neza, turebe n'uburuhukiro bukenewe uyu munsi. Pawulo yakomeje avuga ngo haracyariho uburuhukiro bw'isabato bubikiwe abantu b'Imana. Yabyanditse kugira ngo hatagira umuntu uzagira ngo ubundi buruhukiro ubwo ari bwo bwose bukwiye gusimbura isabato yo mu Itangiriro, isabato yo mu gihe cya Yesu, oya. Ikindi, kwinjira mu buruhukiro bwayo, Pawulo yagaragaje ko biduha amahirwe yo kuruhuka nk'uko Imana yaruhutse imaze kurema. Mu magambo make, Pawulo yazanye ibintu bibiri: hari uburuhukiro umuntu akwiye kwinjiramo, yamara kubwinjiramo noneho akabona ikiruhuko mu mutima, akaruhuka nk'uko Imana yaruhutse. Ndetse Pawulo yakomeje kugaragaza yuko umwete wacu dukwiye kuwugira twinjira muri ubwo buruhukiro bwayo, kugira ngo bidufashe kugira ikiruhuko cy'isabato. Ijambo ry'Imana kandi Pawulo yakomeje kugaragaza ko rifite ubugi. Mu magambo make, abantu bazatandukana naryo bakihimbira ibinyuranye n'iby'ijambo ry'Imana ryagennye. Kubera ko ijambo ry'Imana rifite ubugi, Pawulo yagaragaje ko ijambo ry'Imana rigomba kuba ari rizima. Ariko wakwibaza, muri ino minsi inyigisho ziharawe ku maradiyo n'amateleviziyo nibyo koko zitwa ijambo ry'Imana? Umuntu arakubwira ati ijambo rirambwira, ariko koko ibyo avuze wajya kumva ugashaka ahantu byanditswe ukahabura. Ijambo ry'Imana rigomba kuba ari rizima, rigomba kuba rifite imbaraga. Ntabwo umubwiriza agomba kurirusha imbaraga, rigomba kumurusha imbaraga. Ijambo ry'Imana kandi rigomba kuba rifite ubushobozi bwo kugabanya ubugingo n'umusokoro, rigatandukanya iby'Imana n'iby'amarangamutima ya kimuntu, kugira ngo amarangamutima yacu tutayavanga mu byanditswe. Ijambo ry'Imana iyo bavuze ko ari rizima, rigomba kuba ribasha kugenzura iby'umutima wibwira, kugira ngo umuntu naramuka acuritse isomo runaka, ijambo ry'Imana rimuvumbure ikintu ashaka kwerekezaho. Muri ino minsi amasomo ya Bibiliya abantu bagenda bayacurika bihuje n'irari ryabo. Ndagira ngo nongere mbwire ko Pawulo yongeye kuvuga yuko Imana ikurikiranira byose
ibireba neza nk'ibyambaye ubusa kandi izatubaza ibyo twakoze. Kubera iki? Imana yateganyije urubanza mu gihe abantu bazacurika ibyanditswe, ijambo ry'Imana ntibarifate nk'uko riri, ahubwo bakagenda bacurikacurika kugira ngo bihuze n'irari ryabo. Kubw'ibyo rero abo Imana yagennye yuko mu rubanza bazisobanura ikatubaza ibyo twakoze byose. Ariko ku bana b'Imana bayikunda kandi bayisenga, Pawulo yasoje iki gice yerekeza kuri Kristo umutambyi mukuru, yerekana ko Kristo umutambyi mukuru wacu atari umunyantege nke. Kubera yuko urebye mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 5 hagaragara yuko abatambyi bo mu gihe cya Yesu n'abatambyi bo mu mbere n'abanyuma ye bari abanyantege nkeya, kuko urupfu rwatumaga batarama kandi bahoraga batamba ibitambo ko nabo bari bagoswe n'intege nkeya, nabo bari abantu b'abanyabibazo. Ariko Pawulo yerekana ko Kristo atandukanye n'abo batambyi, yerekana ko ari umutambyi ukomeye. Ndetse Pawulo avuga yuko nubwo uyu mutambyi mukuru mu nshingano arimo gukora harimo n'iz'ibigendanye n'urubanza, Pawulo yatsindagiye ko hari intebe y'ubuntu, dukwiye kwegera intebe y'ubuntu tudatinya kugira ngo tubabarirwe. Ibi wenda tuzabigarukaho mu cyigisho cy'igice cya 5. Kubw'ibyo rero muri iki gice ibintu twakwihutira gutekerezaho cyane ni iki? Uburuhukiro ni iki ko abantu batabihuzaho? Ese uburuhukiro bw'isabato koko buracyahari cyangwa Imana yarabisimbuye ishyiraho icyumweru? Umunsi Imana yaruhutse ni uwuhe? Ese umunsi wose si uw'Imana umuntu aramutse abishatse? Ese umuntu aramutse yakiriye Yesu akiyumvira aruhutse mu bibazo byo mu mutima we yari afite, isabato hari iki kimaze? Mu gihe umuntu ageze muri Kristo Yesu si bwo buruhukiro, haba hakenewe ikindi kiruhuko? Ibi byose ni ibintu abantu batekereza mu mitima yabo. Ariko nagira ngo mbereke ubu intambara irimo kurwanwa ku isi uyu munsi, intambara y'ibi byorezo, icyerekezo cy'isi na politike z'isi birerekeza aho isi yose igomba gushakirwa uburuhukiro. Ese bazafata uburuhukiro bw'Imana buri muri Kristo Yesu? Ese bazafata ikiruhuko cy'isabato cyangwa se bazafata ikiruhuko cy'icyumweru, cyangwa byose bazabitesha agaciro? Nagira ngo tubanze twinjire tumenye ese uburuhukiro Yosuwa yari yarageneye abantu ni ubuhe. Nkwibutsa neza yuko hari uburuhukiro Yosuwa agombaga gutanga. Gutegeka kwa 2 igice cya 12:8, Mose arimo kubwira Abisirayeli ko bazataha bakajya i Kanani. Mose yababwiye amagambo akomeye kandi arabihanangiririza. Umurongo wa 8 igice cya 12, gutegeka kwa 2, Mose yaravuze ngo ntimuzakora ibihwanye n'ibyo dukorera ino muri iki gihe, aho hari mu butayu, aho umuntu wese akora ibyo abona ko ari byiza. Mu butayu buri wese yakoraga ibyo ashatse. Mose yarabingingaga, amategeko y'Imana yari ahari, abantu ntibashakaga kuyumvira. Arababwira ati ariko aho mujya muzitonde mutazakora ibintu buri wese akora ibyo yishakira. Umurongo wa 9, kuko mutaragera mu buruhukiro na gakondo Uwiteka Imana yanyu ibaha. Mu magambo make, uburuhukiro na gakondo Uwiteka Imana yabahaga ni igihugu cya Kanani. Umurongo wa 10 urabisobanura neza. Ariko nimwambuka Yorodani mugatura mu gihugu Uwiteka Imana yanyu ibahaho gakondo, ikabaha kuruhuka, imaze kubakiza ababisha banyu bose babagose, bigatuma muba amahoro, maze ahantu Uwiteka Imana yanyu izatoraniriza kuhashyira izina ryayo ngo rihabe, azaba ariho mujyana ibyo mbategeka byose. Mose hano avuze ko uburuhukiro bazabubona bamaze kugera mu gihugu Imana izabajyanamo. Ariko nanone ikindi kintu gitangaje ni uko Mose ntiyajyanye Abisiraheli, ahubwo igihe cyarageze Imana muri Yosuwa igice cya 1 ibwira Mose ko ubuzima bwe bwari bwarangiye. Mose yapfuye mu gutegeka kwa 2 igice gisoza. Noneho Yosuwa igice cya 1 hagaragaza Imana irimo guha Yosuwa inshingano imukomeza, imubwira ngo nakomerere kumwe nawe. Kubw'ibyo rero Yosuwa niwe wahawe inshingano yo kujyana kwambutsa Abisirayeli Yorodani bajyana mu gihugu cy'isezerano. Biratangaje kuko izina rya Yosuwa n'izina rya Yesu bisobanura kimwe, ni umukiza. Kubw'ibyo rero hari ibintu bidasanzwe bimwe na bimwe Yosuwa yahuriyeho na Yesu. Ariko nagira ngo nkubwire ngo biratangaje, mu gitabo cya Yosuwa igice cya 5 umurongo wa 13, Yosuwa na Yesu barahuye, marayika abonekera Yosuwa. Nuko umurongo wa 13 igice cya 5 cya Yosuwa, nuko Yosuwa yegereye i Yeriko, yubura amaso, abona umuntu uhagaze amwerekeye afite inkota mu ntoki. Yosuwa aramwegera aramubaza ati mbese uri uwo mu bacu cyangwa uwo mu babisha bacu?
umurongo wa 14 aramusubiza ati oya, ahubwo nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugaba. Yosuwa yikubita hasi yubamye aramuramya, aramubwira ati mutware, njyewe umugaragu wawe untegetse iki? Nuko umugaba w'ingabo z'Uwiteka abwira Yosuwa ati kwetura inkweto mu birenge byawe kuko aho uhagaze ari ahera. Yosuwa bigenza atyo. Yosuwa na Yesu barahuye kuko agakiza ko kugira ngo Abisiraheli bagende bambuke bajye gutera Yeriko, kurwana na Yeriko bambuke Yorodani, ntago cyari ikintu Yosuwa yari gushobora. Yesu yari yiziye aba ari ubafasha. Kubera iki mvuga ko ari Yesu? Igihe Mose na Yesu bahuraga mu gihuru cy'akakidashya, Yesu yabwiye Mose ngo kwetura inkweto kuko aho uhagaze ari ahera. Kandi iri zina rivuga ngo umugaba mukuru w'ingabo z'Uwiteka, nujya mu gitabo cya Daniyeli 12:1 uri buhasange ko Mikayeli ari we wajya guhagarikira abantu b'Imana, ari we mugaba w'ingabo z'Uwiteka. Kubw'ibyo rero twihuta, Yosuwa yahawe misiyo yo kubajyana, ariko mu by'ukuri ntago yabashije kubagezayo ngo abahe uburuhukiro, kubera ko muri Yosuwa igice cya 9 umurongo wa 14 kugeza kwa 15 Abagibeyoni baraje bacanganyukisha Yosuwa, ntiyagisha ijambo ry'Imana inama, abemerera gusezerana na bisezerano kandi bitari bikwiriye. Yosuwa igice cya 23 Yosuwa noneho yihanangiririje abantu kuzirukana amahanga asigaye. Aha yari ari mu minsi ye ya nyuma. Hashize iminsi myinshi, ni Yosuwa 23:1 nsoma. Hashize iminsi myinshi Uwiteka amaze kuruhura Abisiraheli mu ntambara z'ababisha babo bose bari babakikije, kandi Yosuwa yari ashaje ageze mu zabukuru. Ariko umurongo wa 12 ariko nimusubira inyuma, Yosuwa niwe wari utangiye gusobanura, nimusubira inyuma ho gato mukifatanya n'ayo mahanga asigaye muri mwe, mugashyingirana mukifatanya nabo bakifatanya namwe, mumenye mudashidikanya yuko Uwiteka Imana yanyu itazongera kwirukana ayo mahanga buheriheri, ahubwo bazababera umutego n'ikigoyi, bazabamerera nk'inkoni zitimbura mu mbavu n'amahwa ahanda mu maso, kugeza ubwo muzarimburwa mugashira muri iki gihugu cyiza Uwiteka Imana yanyu yabahaye. Mu magambo make, Uwiteka yabahaye igihugu cyiza, ariko nibatemera kumvira amategeko y'Imana ngo barimbure abanyamahanga kandi bakomeze kumvira, nta mahoro bazagirira mu gihugu cyiza, ahubwo abanyamahanga bazababera umutego n'ikigoyi, abanyamahanga bazabamera nk'inkoni zitimbura mu mbavu n'amahwa. Ese uwagufata agafata inkoni agahora ayigutimbura mu mbavu cyangwa akashyira amahwa mu maso, wavuga yuko uruhuka? Niyo waryama ntiwabusinziriye. Kubw'ibyo rero Abisiraheli biragaragara yuko nubwo bari bageze i Kanani, nta mahoro nta buruhukiro bari bafite kubwo kwanga kumvira ijambo ry'Imana Yosuwa yari yaberetse. Niyo mpamvu muri Yosuwa igice cya 24 umurongo wa 26 abona agiye gupfa kandi akabona Abisiraheli ntago bakirimo kumvira iby'Imana yabasabye, nuko umurongo wa 26 Yosuwa yabasezeyeho gutya. Nuko Yosuwa yandika ayo magambo mu gitabo cy'amategeko y'Imana, yenda ibuye rinini arishinga munsi y'igiti cy'umwera cyegeranye n'ubuturo bwera bw'Uwiteka. Umurongo wa 27 Yosuwa abwira abantu bose ati dore iri buye niryo muhamya uduhamiriza ibyo, kuko ryumvise amagambo Uwiteka yatubwiye yose, nicyo gituma ribaye umuhamya muri mwe kugira ngo mutazihakana Imana yanyu. Yosuwa yabonye byanze, arangije avuga yuko amagambo Imana yavuze Yosuwa yayumvise, kandi uretse kuyumva n'Abisiraheli bari kumwe nawe bayumvise. Yosuwa ati kandi uretse ibyo afata ibuye aritereka hagati yabo iruhande rw'ubuturo bwera. Arangije arabwira ati iri buye ryumvisha amagambo yose Uwiteka yavuze. Ndagira mbabwire ngo ibuye ryumva ni irihe? Ni mumwegere, niwe buye rikomeza imfuruka abubatsi banze, ariko rikomeza iki? Imfuruka. Iri buye ryumva ribasha kumva icyo Imana yavuze, rikamenya abumvise n'abatumvise, nta rindi. Icyo nashaka kubabwira ngiki aha ngaha, iri buye ryagombaga kuba umuhamya werekana ibintu aho byerekera. Kubw'ibyo rero nagira ngo nkubwire, nagerageje kujya muri Bibiliya ndeba uburuhukiro burimo butandukanye. Uyu munsi wa none umuntu mubwira uburuhukiro agahita yumva ibyo ashaka, ariko Bibiliya ivuga amoko atandukanye y'uburuhukiro, ariko ikanagaragaza uburuhukiro buruta ubundi. Reka nkubwire Rusi igice cya 1 umurongo wa 9. Igihe Rusi yari arimo kubwira abakazana be babiri ngo nibigendere bisubirire iwabo, yababwiye amagambo akomeye ababwira ngo Uwiteka abahe mwembi kubona uburuhukiro mu mazu y'abagabo banyu. Ubu buruhukiro busobanura iki? Ni uburuhukiro umuntu wese agira iyo amaze gushaka akagera mu rugo rukamugwa neza.
ubu rusi yabwise uburuhukiro. Ariko ubu buruhukiro kuba uri mu rugo rukakugwa neza, ukaba wumvikana n'umugore wawe, ukaba wumvikana n'umugabo wawe, abana bawe bameze neza, ntabwo bikwiye kukwibagiza uburuhukiro buboneka mu Mana. Uburuhukiro bwa kabiri ni uburuhukiro dusoma muri Luka igice cya 12 umurongo wa 19. Bibiliya iravuga ngo nibwo nzabwira umutima wanjye nti mutima wanjye ufite ibintu byinshi bibikiwe imyaka myinshi, ngaho ruhuka urye unywe unezerwe. Mbega kaga, uyu ni umutunzi w'umupfapfa, amaze gutegura ibyo azarya, amaze kubona nta mwanya yigeze agira wo gushaka Imana, amaze kubona ibyo kurya n'ibyo kunywa biteguye, yaravuze ati nta kindi kintu kiba ku isi cyatuma umuntu aruha, nta kindi ni ibi. Ubwo mbibonye mutima wanjye ruhuka. Ubu babwita uburuhukiro buva ku murengwe. Abantu benshi hari igihe bicara babonye ibyo bakeneye byose, nta kintu bajya gusaba Imana mu rusengero, bakumva bafite uburuhukiro, baratuje. Ariko ubu buruhukiro ntibukwiye kwibagiza umuntu Imana n'uburuhukiro yamugeneye. Uburuhukiro bwa gatatu ni uburuhukiro buri mu Byahishuriwe 14 umurongo wa 13. Numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti, andika uti uhereye none hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu. Umwuka nawe aravuga ati ye, ngo baruhuke imihati yabo, kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikiye. Ubu buruhukiro ni ubuhe? Ni uburuhukiro Imana igenera umuntu nyuma yo kuruha. Mwese murabizi, hari igihe umuntu wawe arwara akaremba, ukabona arimo aragaragurika, warangiza ukavuga uti iyaba Imana yari imwemereye akiruhukira. Ubu buruhukiro rero ni uburuhukiro bwo gusinzira cyangwa se gupfa. Ndagira ngo mbabwire ngo ubu buruhukiro nabwo kuba bwagutungura utarigeze ushaka ikiruhuko n'uburuhukiro biva muri Kristo Yesu, ubuhombye. Uburuhukiro bundi ni uburuhukiro dusoma mu rwa kabiri rw'Abatesalonike igice cya 1 umurongo wa 7. Pawulo yaranditse ngo kandi namwe abababazwa kubitura kuzaruhukana natwe ubwo umwami Yesu azahishurwa ava mu ijuru azanye n'abamarayika b'ubutware bwe. Kubw'ibyo Pawulo hano yagaragaje yuko hari ubundi buruhukiro Kristo ubwo azagaruka azaba ajyanyemo abana b'Imana. Ubwo buruhukiro rero bwagenewe abategereza kugaruka kwa Yesu. Ariko ubu buruhukiro rero ntabwo bukwiye gusimbura uburuhukiro dushakira muri Kristo uyu munsi wa none. Nta nubwo ubu buruhukiro bukwiye gusimbura uburuhukiro tubonera mu munsi w'isabato. Abantu benshi bakunda kuvuga yuko tuzaruhukira mu ijoro gusa, ariko ntago ari byo. Dukwiye kuruhukira mu isi, tukaruhukira mu mwana w'intama, kandi twarangiza umwana w'intama akatujyana mu kiruhuko yatugeneye. Nagira ngo ubwire ngo Zaburi 116 umurongo wa 7 hatubwira ubundi buruhukiro budasanzwe, aribwo mbakangurira. Zaburi 116 umurongo wa 7 Bibiliya iravuga ngo mutima wanjye subira mu buruhukiro bwawe, kuko Uwiteka yakugiriye neza. Iyo umuntu amaze kubabarirwa, iyo umuntu amaze kureka ibyaha, iyo umuntu amaze gutandukana n'ikibi, ibya kera bikaba bishize, amaze kwakirwa mu bwami bw'Imana, izina rye rimaze kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo, umutima we usubira mu buruhukiro kuko Imana yamugiriye neza. Uburuhukiro bwo mu Mana rero ni uburuhukiro budasanzwe. Nanone muri Yeremiya 16 umurongo wa 16 kugeza kwa 17 Bibiliya iratangaje, yerekana uburuhukiro buva mu kubona inzira y'ukuri. Buriya umuntu wabaye mu nyigisho z'ibinyoma, iyo ahingutse ku nyigisho y'ukuri, akamenya icyo Imana isaba, akamenya ijambo ry'Imana n'icyo ritegeka, yarangiza akava mu nyigisho z'abantu akerekera mu nyigisho z'ijambo ry'Imana n'amategeko y'Imana, abageze mu bundi buruhukiro. Abantu benshi bagiye bashaka aho basengera, ariko nta buruhukiro babonye, kuko ijambo ry'Imana rihora ribatunga urutoki. Muri Bibiliya haravuga ngo bansengera ubusa, kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu. Hari ubundi buruhukiro, ni uburuhukiro buva mu gutura umutwaro ku muntu wari wikoreye ibyaha. Matayo 11 umurongo wa 28 kugeza kwa 29 Yesu yavuze amagambo akomeye. Ndagira ngo aya magambo tuyasome. Matayo igice cya 11 umurongo wa 28 na 29. Mwese abarushye n'abaremerewe muze munsange ndabaruhura. Ubu ni uburuhukiro Kristo yageneye abarushye n'abaremerewe. Mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho, kandi ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Kubw'ibyo ubu ni uburuhukiro Kristo yageneye abamukurikira, abamusanga. Ibi bikansaba rero kwibaza, ese
abatemera umwami n'umukiza Yesu Kristo, abavuga yuko bashobora guca ahandi hatari muri Yesu, abafite ibibazo byabo bakabitura Mariya, bakabitura ababishopu n'abapadiri n'abandi, abantu bemera yuko batemera ko Kristo ari umwami n'umukiza, bazaruhuka bate mu gihe turi mu isi iruhanyije cyane? Ubundi buruhukiro bukomeye isi yirengagiza ni bwa buruhukiro twabonye bw'isabato, buri mu Baheburayo igice cya 4 umurongo wa 9, aho Pawulo yavuze amagambo akomeye muri icyo gitabo cy'Abaheburayo. Namaze no kuyasoma. Uburuhukiro bubikiwe abana b'Imana, umurongo wa 9. Nuko rero kubw'ibyo haracyariho uburuhukiro bw'isabato bubikiwe abantu b'Imana. Uburuhukiro bw'isabato bubikiwe abantu b'Imana. Ubu buruhukiro ntabwo ari ubuhanuzi, oya, ntabwo ari ubuhanuzi ngo uhite uvuga ngo hari isabato twagenewe ngo tuzamara mu ijuru imyaka 1000 ngo niyo izaba ari isabato. Pawulo abivuga ibi yavugaga ibintu byari biriho, kuko Pawulo yakomezaga isabato, kandi nagira ngo nkubwire ngo ntabwo yigeze abishyira mu buhanuzi. Yerekanye ko abana b'Imana mu gihe tukiri mu isi, muri ubwo buruhukiro bwose, nyuma yo kwakira Kristo, Kristo arakujyana akakugeza no ku buruhukiro bw'isabato. Nshuti yanjye, nagira ngo twinjire mu kintu kidasanzwe mu buhanuzi burimo gusohora. Twibaze, isabato irimo iragotwa gute? Icyumweru cyasimbuye isabato gute? Byaturutse he? Uyu munsi wa none ni gute icyumweru kirimo kugenda gitwara agaciro k'isabato mu mitima y'abatuye isi? Ndagira ngo nkubwire, ngiye kugusomera igitabo cyitwa Laudato Si. Ni igitabo cyanditswe na Papa Francis, kirimo ibyatuma isi isubira ku murongo, isi ikaruhuka, ikagira uburuhukiro, abantu bakabaho neza, ibihugu bikabaho neza nta ntambara, ikirere kikongera kigasubira mu buryo. Icyo gitabo yakise Laudato Si, ndetse titre yacyo yanditse ngo On the Care of Our Common Home, cyangwa se mu kwita cyane mu gutuma aho turi iwacu hamererwa neza. Ndetse iki gitabo cyanditswe na Papa Francis ku kagingo ka 236 n'akagingo ka 237. Ni igitabo cy'icyongereza Laudato Si, kuri page yacyo y'172 n'ijana kuri ako kagingo ka 236 baranditse ngo ni muri Ukaristiya ibyaremwe byose bibonera umunezero no kugubwa neza ko mu rwego rwo hejuru, kandi Kristo nawe yigaragariza muri Ukaristiya. Mbega amagambo ateye ubwoba. Ni muri Ukaristiya ibyaremwe byose bibonera umunezero no kugubwa neza. Ubwo biravuze ngo Ukaristiya isimbuye nde? Isimbuye Kristo. Ijambo ry'Imana ritubwira ko Kristo agaragarira mu ijambo rye. None nta kigaragarira mu ijambo rye, ahubwo agiye kugaragara muri Ukaristiya. Ingingo ya 137, mwumve uburyo aho ibintu byacuramiye. Kandi isi yose ubu iki kintu turimo cya coronavirus COVID-19 kirimo kiratoza isi n'abayobozi bayo gushaka uburyo icyumweru cyakemura ibibazo byinshi. Ndagira mbabwire ngo iyi myanzuro yose, utu tuntu twose murimo kubona barimo kudutoza, nimugire ngo ni imikino. Ni utuntu dutoya ariko dufite aho twerekeza. Mu myaka 5 muzamenya ukuri n'amashira kinyoma y'ibintu byihishe inyuma y'iyi ndwara. Aka kagingo karavuga ngo iki? 237 ku cyumweru kuboneka mu isakaramento rya Ukaristiya bidufitiye akamaro cyane. Icyumweru nk'isabato y'Abayahudi gisobanuye umunsi wihariye wahariwe kuvugurura cyangwa gukiza isano iri hagati yacu n'Imana, natwe ubwacu na bagenzi bacu, ndetse n'isi tuzengurutse ariyo byaremwe. Mu magambo make, kugira ngo isano hagati y'abantu n'abandi yongere ikunde, isano hagati yacu ubwacu ikunde, hagati yacu n'ibyaremwe ikunde, no hagati yacu n'Imana ikunde, nuko tugomba gusenga ku cyumweru. Kubw'ibyo icyumweru acyitiranyije, Papa ku bushake bwe acyitiranyije n'isabato y'Abayahudi. Icyumweru yarakomeje arandika ngo icyumweru ni umunsi w'umuzuko, umunsi wa mbere wo kurema bundi bushya, watumye habaho imbuto za mbere arizo kuzura cyangwa kuzuka kw'inyoko muntu. Kandi icyumweru cyerekana uburuhukiro buhoraho bw'umuntu mu Mana. Ubwo rero isabato ntabwo ikiri uburuhukiro. Mu buruhukiro bwose twasomye muri Bibiliya, nta buruhukiro bw'umuntu mu Mana bwaje ku cyumweru. Ariko Papa yahise asobanura yuko icyumweru kizatuma abantu bagira uburuhukiro buhoraho bw'umuntu mu Mana. Kubw'ibyo rero yagaragaje muri icyo gitabo kuri iyo ngingo ko icyumweru nikiboneka kizakuraho kuba abantu baba imburamukoro.
kwicara ntacyo ukora. Mu magambo make, abantu bafata umunsi bakirirwa nta kintu bakoze ni bande? Nta bandi, ni abantu baruhuka isabato. Aha arimo arerekana yuko icyumweru kizakemura ibibazo. Cya kabiri, gukuraho isolation cyangwa se kujya kure y'abandi, guhugira mu byawe wihariye ntiwegere aho abandi bari. Byanga byakunda, impamvu papa yavuze ibi, itorero ryacu rigaragara yuko riri ku ruhande, ntabwo rijya rijya mu by'abandi bagiyemo, kandi kugira umunsi wacu wihariye bituma tugira n'inyigisho zacu n'amahame yacu. Ibi rero yavuze ko icyumweru kigiyeho cyabikemura. Ikindi yagaragaje, umunsi wo kuruhuka ukwiye kwerekeza kuri Ukarisitiya, kandi kurabagirana kwawo kugakwira mu yindi minsi y'icyumweru. Kubw'ibyo tukita ku bakene n'ibyaremwe. Ndagira ngo mbabwire ngo impamvu isi yose igiye kwerekera ku munsi w'icyumweru, muri ino ngingo papa yagaragaje yuko icyumweru ku bantu bagisenga kizarabagirana kugeza ubwo iminsi iri mu cyumweru hagati izazigeraho ibikorwa byiza byo kugirira neza abakene n'ibyaremwe bikamererwa neza. Mbega ikintu kidasanzwe. Nagira ngo mbabwire, mu nama yabereye i Trent, ngira ngo murimo murabibona, banditsemo gatigisimu. Iyo nama imyanzuro yayivuyemo bayise gatigisimu y'i Trent. Ndagira ngo twihute, inama nkuru yamenyekanye cyane kurusha izindi ni inama y'i Trent. Iyo nama yabereye mu Butaliyani guhera mu mwaka w'1545 kugeza mu mwaka w'1563, kubera ko iyo nama yari yateranirijwe gushaka uburyo bwo gukumira imbaraga z'ubuprotestani ngo zidakomeza gukwira hose. Iyi nama yari yatumijwe na Papa Paulo wa gatatu. Hashyizweho gatigisimu yiswe iyi Trent. Kuri iyo gatigisimu, kuri paje yayo ya 347, banditse amagambo akomeye. Aya magambo, abantu mufite igitabo cya Daniyeli n'ibyahishuwe cy'itorero ry'Abadivantisiti umunsi wa karindwi, paje y'103 kugeza kuri paje y'104, igitabo cyanditswe na Uriah Smith. Muri icyo gitabo bateruye aya magambo muri iriya gatigisimu, bayatereka muri icyo gitabo, berekana aho ubupapa bwahereye bushuka abantu bukuraho isabato bugashyiraho icyumweru, n'uburyo ubuprotestani uyu munsi wa none ibyo bwizera byashyizweho n'ubupapa. Nicyo nshaka kubereka. Itorero ry'Imana, aya ni amagambo yanditswe, yafatiwe muri uwo mwanzuro w'iyo gatigisimu muri iriya nama y'i Trent ubuprotestani bwabajujubije. Baranditse ngo itorero ry'Imana ryanejejwe n'uko kwizihiza umunsi w'isabato byakwimurirwa ku munsi w'umwami. Ni itorero ry'Imana, ntabwo ari Imana. Aha barabyeruye. Itorero ry'Imana, ubwo barimo barivuga bo ubwabo bagaturika, itorero ry'Imana ryanejejwe n'uko kwizihiza umunsi w'isabato byakwimurirwa ku munsi w'icyumweru, ku munsi w'umwami, kubera ko kuri uwo munsi aribwo umucyo warasiye ku isi ku nshuro ya mbere. Bityo rero, kubera umuzuko w'umucunguzi wacu wazutse kuri uwo munsi, akaba yaradukinguriye irembo rigana ku bugingo buhoraho, ubugingo bwacu bwakuwe mu mwijima bugera mu mucyo. Niyo mpamvu intumwa nazo zawise umunsi w'umwami. Natwe tubona mu byanditswe biziranenge ko uyu munsi wejejwe bitewe n'uko kuri uwo munsi aribwo iremwa ry'isi ryatangiye, kandi kuri wo akaba ariho intumwa zahawe Mwuka Wera. Iyi nama yemeje ibintu bine bizatuma abaprotestani bagaruka muri kiliziya batabizi. Icya mbere bashyizeho nuko bavuze yuko umunsi wa mbere Imana, umucyo wa mbere warashe ku isi hari ku cyumweru. Mbere na mbere Imana irema itandukanya umucyo n'umwijima, uwo ni umunsi wa mbere. Kuri uwo munsi rero ngo umucyo waje, bahita bavuga yuko nyine wari umunsi wa mbere. Kubw'ibyo rero bahita bemeza yuko ari wo munsi bakwiye gusengaho. Iki ni igihamya cya mbere bashyizeho cy'ikinyoma cy'icyumweru. Igihamya cya kabiri ni uko umuzuko w'umucunguzi ariho yazutse, ariko umuzuko wa Yesu ntiwigeze ukuraho umunsi w'ikiruhuko, kuko nawe mu gihe yari ari mu gituro yarayiruhutse isabato. Kandi igihe yavugaga ibya Yerusalemu kurimbuka kwayo muri 70, yaravuze ngo abantu basenge kugira ngo guhunga kwabo kutazaba ari ku isabato. Kuko ibyo yari abizi yuko isabato izaba ikinahari mu mwaka wa 70, ahubwo isabato yatangiye kuzimira ryari. Ibyo nabyo tuzabireba. Hano icyo nashaka kubabwira kindi cya gatatu ni uko bavuze yuko wiswe umunsi w'umwami. Mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 10, Yohana yaravuze ngo ku munsi w'umwami nari ndi mu mwuka. Kubw'ibyo rero ntabwo Yohana yatangiye kwerekwa igitabo cy'Ibyahishuwe ku munsi w'icyumweru, ahubwo Yesu yaravuze ngo nicyo gituma mbabwira ko umwana w'umuntu ari umwami w'isabato. Yesu muri Bibiliya yagiye yita umwana w'umuntu inshuro 3 cyangwa 4 muri Bibiliya. Kubw'ibyo rero umunsi w'umwami ni umunsi w'umwami Yesu ari wo
w'isabato. Ikindi kintu cya kane hano bavuze ni ikinyoma cy'uko ku munsi Mwuka Wera yamanutse ku cyumweru. Nibyo koko Mwuka Wera yamanutse ari ku cyumweru, ariko nubwo yamanutse ari ku cyumweru nta hantu, nta tegeko tubona mu byakozwe no mu gice cya kabiri aho Imana ibamanuriye umwuka bakavuga mu zindi ndimi. Imana yababwiye yuko uwo munsi bahawe Mwuka Wera usimbuye umunsi w'isabato yo mu itangiriro. Oya, twihuta nagira ngo nkubwire mwene data, ibintu birakomeye. Urebye ibinyoma birimo biragenda biganza ukuri. Abantu bakeneye kwiyubaka ku Mana cyane kuruta uko biyubaka ku kindi kintu icyo ari cyo cyose. Reka rero nkubwire yuko uyu munsi wa none ibi bintu birimo gutegurwa muri no coronavirus, muri ibi bintu by'amahame arimo kuza ku isi, mu mategeko n'amabwiriza, byose birimo biragenda bigota isabato nk'uko ingabo z'Abaroma zazengurutse umujyi wa Yerusalemu. Ni ibimenyetso bitwereka yuko ibintu bigeze kure. Ariko abana b'Imana duhumure. Yohana igice cya 14 umurongo wa 21, Yesu yavuze ngo iki? Yohana 14:21, Yesu yaravuze ngo ufite amategeko yanjye akayitondera ni unkunda, kandi unkunda azakundwa na Data, nanjye nzamukunda mwiyereke. Amen. Abantu bashaka kubona Imana, abantu bashaka kuganira na Yesu, abantu bashaka ko Yesu abageza kuri se, umwanzuro nta wundi nuko amategeko y'Imana mugomba kuyitondera. Mu 23 Yesu aramusubiza ati, umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye, na Data azamukunda, tuzaza aho ari tugumane nawe. Amen. Kubw'ibyo reka mbasabe uyu munsi kugira ngo mugume mu ijambo ry'Imana, mwirinde gutandukana naryo, kandi uburuhukiro nyakuri Imana yageneye abana bayo bwo muri Yesu Kristo butubere uburuhukiro nyabwo, kugira ngo n'uburuhukiro bw'isabato turuhuke uyu munsi nubwo bitoroshye, Imana iduhe kuburuhuka kugira ngo twitegure ikiruhuko kidasanzwe n'uburuhukiro bukomeye bw'ijuru tuzinjiramo mu izina rya Yesu. Amen. Witeka Mana nziza, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugushimiye ko abanye natwe ukaturinda ikintu cyadutandukanya nawe cyose gikwiye gushyirwa ku ruhande. Ibinyoma by'abantu bimaze igihe byamamazwa, ariko kuri kwawe gukwiye gushyirwa hejuru. Reka twiyubake ku ijambo ryawe no ku mategeko yawe, twiyubake ku bushobozi bw'ijuru, kuko ahandi habaye umusenyi. Tubisabye mu izina rya Yesu.